Nanone ikaze cyane kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari abantu baturanye n'abantu cyangwa se basanzwe bagenda ahantu, wenda ni ahantu bafashe gahunda yo kujya, ugiye kubasura, ni mu muryango. Noneho kumno abantu bararabanyanyagiza wenda nk'ibintu ahantu utuye bakaba babinyanyagiza mu muryango wawe, waza gusohoka se cyangwa waza kugenda ukabikandagiramo bikakugiraho ingaruka. Ubwo ni ibiteganywa muri make. Ushobora kuba wategerwa mu rugo, ushobora gutegerwa hafi y'aho utuye, cyangwa se ugategerwa aho wagiye. Wagiye mu muryango wenda ni ibikorwa bitandukanye wagiye gukorayo, noneho bakagutega bakanyanyagiza nk'ibintu ukabikandagiramo. Ahangaha hakunze ku uvamo ingaruka zitandukanye. Ushobora gutsikira hahantu kugira ngo hazakire bikaba ikibazo, ukajya kwa muganga bakavura imvune mpaka bikarangira imvune ibaye imvune, cyangwa se ukaba usa n'uvunika ivi rikagira ikibazo, cyangwa se guhera hariya mu itako ugasanga akaguru kabaye akagura. Kubera iki? Kubera bya bintu banyanyagije, kubera ibitegano. Hari ubundi buryo ushobora kubana nabyo, ukaba ugajya uhora urwariye amaguru, ubabara amaguru ibihe byawe byose, cyangwa se akaba yabyimba. Hari abantu babyimba cyane, ukabona ni ibintu bikabije, rimwe na rimwe bikazanabaviramo izindi ngaruka. Ahangaha rero iyo ubizi neza ko ugiye nk'aha hantu, ukaba usanzwe ufite amakuru, cyangwa se wenda ni no guteganya nta wamenya, ufata runo rusenda rurerure rutukura, ntabwo ruryana nk'izindi nsenda. Ushobora kurufata ukarucanira mu mazi, noneho ya mazi ukaza kuyakaraba, nta kintu rutwara, muzabigerageze. Rudapfumutse cyangwa se nawe nta gasebo ufite, ntabwo ruryana, runo rusenda ntabwo ruryana. Hanyuma ugakaraba ari amazi ku birenge gusa, hasi ku birenge gusa, ntabwo ni ukuyoga ku birenge, ntabwo ari ukuzamura ngo ushyire ahandi hantu. Nyabuneka mujye mukurikira video neza muyisoze, ni ukuyoga ku birenge. Warangiza ubwo uyoga, warangije gukaraba bisanzwe, noneho ukagenda ukumuka ukisiga amavuta nk'uko bisanzwe, ukaza kujya muri za gahunda zawe, ntabwo ibiteganyo bigufata. Ikindi ushobora kutarubona, aka kantu reka nkavuge, hari abajya bambwira ngo senga uko tutabona uruhu, tukaba twabona ruriya rundi, hari uruba ari umuhondo, hari n'uruba ari umutuku, ariko runo rugufi rukoze nka poivre, ruriya ntabwo ari rwiza kubera ko ruraryana. Ruriya ruraryana pe, rushobora no kukurya hano ukicuza n'icyatumye urukoresha. Impamvu hakoreshwa ruriya rurerure, tureture, ni ukubera yuko tutaryana, ntabwo dufite ubukana nk'ubwa ruriya rundi. Byiza rero ko mwajya mukoresha urunguru, nibyo byiza, nirwo rutaryana. Hanyuma ikindi nari ngiye kubabwira, kutarubona cyangwa se kutabona ikindi kintu akoresha, niyo wabyuka mu gitondo ugafata amazi ukayashyiramo umunyu uriya wo mu nyanja, waba ufite bazilike ukayivangamo, yaba iy'ifu ziraboneka muri alimentasiyo ziba zihari, cyangwa se iy'ibibabi, ugakaraba aya mazi. Biragoye ko ubukana boherezanije cyangwa se bateganye biriya biteganyo ukugeraho nk'uko babwohereje, ntago bikunda, ntabwo bibahira. Ukayakaraba mu gitondo nyine wenda ugiye nko kujya muri gahunda zawe, cyangwa se isaha iyo ari yo yose ugiye kugenda, ntago bibahira. Ikindi kuwabona biriya bimera byo biriya nababwiye by'umudategwa, ubwo ngubwo nyine aba yatomboye, ushobora kuwufata niyo wawunyanyagiza nko hasi ukawukandagiramo, ubundi ukiyambarira inkweto zawe nk'uko bisanzwe ukigendera, cyangwa se ugafata nka gake niyo wasa n'ukazengurutsa mu biganza, kwa kundi umuntu asa naho ari kwisiga amavuta, na kwa kundi badashobora kubinyanyagiza hasi, ahubwo wenda
nko kugusuhuza bakagira ibyo bagusiga wisize umudategwa ntago bibahira, ubwo nyine uzajya abura kimwe ajya akoresha ikindi, nk'uko hano mba mbabahaye ibintu bitandukanye. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.